Isaha my bro none se magana cyenda ngo byavuga Michael magana. Isaha mani mitako umva se ukuntu bimeze sawa. dore ukuntu bimeze sumva mitako. Umva ukuntu bimeze mitako. Ibintu ni danje akumiro n'amakuru. Reka nze ngutere inkuru rero ku bintu bisekeje. Sitire y'abanyeshuri bayize. Tugiye guseka tugashwanyuka. Wetonze we turaje no dufite ko. Wengira manze ngubwire. Sitire y'abanyeshuri urayize. Sitire y'abanyeshuri. Umunyeshuri agura urukweto rwiza. Fosi ya danje ibonerana danje ariko danje. Y'umweru kaka. Yamanye ndabikubwira ukagira ngo ndabeshya wallahi. None iyo fosi rero bakiyambara. Ibirimo amasogisi yacitse. Reka urabizirikana. Nanjye umugeze kubona urumva yafite nyine yambaye agafosi keza urumva afite yambaye n'ikigege urumva ahantu hose none ngiye kureba nyine kwako hari ukuntu agapira kari kazamutse urebye mbona umukuba wa bogisa yonyine mbura umwenda wa bogisa urabeshya ibyo kuri sitire y'imyambarire ibyo ngibyo byo turabimenyereye ikomeza dore ukuntu bimeze iyo kwavuga bogisa ukavuzeho mpita mbyibuka abakobwa baba abahungu ariko ari abanyeshuri uzi ukuntu bizigeje mu by'akantu ka bogisa mpita nkumva bambara imyenda iteye ipasi ahantu hose bikwije ariko mo imbere umwenda w'imbere bogisa n'amakariso byaratitse byarabuze byahagaze hasi tugomba kugica gute ko nyine ni ibintu bigoye cyane ni ibintu bizadusaba cyane imbaraga nyinshi cyane nuko utazi kuba boss noneho rero twavuze abanyeshuri gusa twibagirwa boss akwambarira inkweto ifunze nziza yadaje afite urukweto rufunze urumva karuvati yanigirije urumva yanigirije nyine urumva ahantu hose ubona ari bye igishati none yateye agapasi hariho n'ibirokoroko n'ibirokoroko urumva ariko wajyamo imbere ku isengero usa yaratoye uruhumbu yaratoye uruhumbu ndagatwigeye ni mama y'Imana dore wahaye isereri isengero ni ukuvuga ngo ibarateye uruhumbu uzi ukuntu ibisa kutavuze ku nkweto ikiganiro none uzi mu kiganiro imbere ku isogisi imbere dore isogisi riba rifotora ririmo ikiganiro cya danje uzi ikiganiro cyo ki mu nkweto man iyo nkuru nyine turamenyereye turayizi ni inkuru y'ababosi ni inkuru y'ababosi ariko sibyo ko bitewe n'ukuntu bimeze buriya biriya bintu tugomba kubifatira umwanzuro kubica rero ntabwo bizaci tugomba gufata umwanzuro ariko ahubwo tuzafata umwanzuro dutange amapublicité mu bigo by'amashuri no mu bakire mu babosi tubabwira uburyo ki kubaho neza kwambara neza kubyimba tayari ku buryo amakariso yacitse amasogisi yacitse inkweto zarobotsemo munsi wera zikaba bitari byiza bigenda bikumanya ikirere n'umuntu wambaye inkweto yacitse ko bigumanya ikirere wenda wabonye yabivuze kubera ubushobozi aho se niba yabivuze afite n'ubushobozi kuki agenda anyiyemeraho yemera ko njya ikintu kinyobe usaba umuntu w'umukire afite yambaye ishati yambaye agakabutura agakositimu mbese urumva ariko ugasanga yananiwe kugura isogisi rishyashya nango kugura bogisa nshyashya nango kugura agasengeri gashyashya kubera inyuma arakeye ariko imbere asa umukara muri make ni umukara iyo sitire turayiza umva se umwana mitako umva ibintu bikaze byadanje umva se ukuntu tugiye gufatira umwanzuro reka tugire tubyigeho biramye tuzabifatira umwanzuro ku buryo tuzabitangamo n'ubutaha bitazongera ku buryo batazita kure magana cyenda mitako dukoze akaganiro kari sawa ariko kari akaganiro mani kari gakenewe ariko kari akaganiro dukoze kaba ari ngombwa kari akantu gashobora kubaka abantu kakubaka n'ibiki byose ariko reka tubicumbikira hatazagira umuntu wongera kwemera kundi ahubwo bajya bagenda powe powe sawa magana cyenda yoji kutajya kwiga kunajya kugikata cyane kigira agasuzuguro atekene ikigabo kitabasha kwigurira umunyu n'isukari ururwana ndarukubita ururwana ruhano mapiga ruranuka ngo good meaning nje good meaning unutsa good meaning irunutse ibya kuba narize ngo nicyo cyiza kingira niba ari good morning niba ari good evening niba ari good kuba natarize nibyo ngombwa ngo kize kitakuriza ibyo kibonye ibyo kibonye buri ibyo nabyo nzabikuta nzabica agasuzuguro ariko nanjye reka nirenganye kuba natarize nikoze iyo njya kwiga mba baje kumenya ikintu cy'igisobanuro cya good morning kivuga ariko reka ejo nzajya kwiga reka nzafata umwanzuro njye kwiga ubundi mbona n'ibyana by'igihe bigira agasuzuguro kuba byarize ni ngombwa
ngo bidusuzugure ariko ndafata umwanzuro sha itonde ariko ndafata umwanzuro